Bakunzi ba Munyanziza Theophile Official, twongeye kubasuhuza nanone kandi mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Amahoro y'Imana abane namwe aho muri hose mu nce zitandukanye, abari muri Afurika y'Epfo, muri Afurika ya Ruguru, Afurika y'Iburasirazuba na Afurika y'Iburengerazuba, ndetse haba no mu Rwanda, abari mu ntara y'Amajyepfo n'iy'Amajyaruguru, y'Iburasirazuba n'Iburengerazuba, ndetse no mu mujyi wa Kigali, turabasuhuje. Amahoro y'Imana abane namwe. Nk'uko rero twabibamenyereje, nk'ibisanzwe tujya tubagezaho impano z'abana zitandukanye. Uyu nguyu tuzanye twakomeje kubereka muri screen yacu, tumusanze ku kigo cy'amashuri, turamutunguye. Reka tumubaze amazina ye. Witwa nde? Nshimiyumukiza Aimable. Wagerageza ukavuga cyane? Nshimiyumukiza Aimable. Arakoze cyane. Ati nitwa Nshimiyumukiza Aimable. Nshimiyumukiza Aimable, ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 14. Ufite imyaka 14. Wiga mu wa kangahe? Mu wa gatanu. Ikigo cyawe cyitwa ngo iki, Nshimiyumukiza Aimable? EPI Kinazi. Witwa okay, ikigo cyawe cyitwa EPI Kinazi. Perezida uyoboye igihugu cy'u Rwanda yitwa ngo iki, Nshimiyumukiza Aimable? Nyakubahwa Paul Kagame. Yitwa Nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Urakoze cyane, Aimable. Bambwiye yuko ngo ufite impano ikomeye idasanzwe. Ubundi ni impano tuzi ku bantu bakuze cyane, ngo zo kuvuga, zo guca imigani. Nibyo koko? Nibyo koko. Okay, watangira noneho utubwira umugani? Yego. Ariko uraza kugerageza kuvuga cyane. Yego, twagiye noneho. Kera habayeho umugore n'umugabo, babyara umwana umwe, umwana bamwita Shusho. Uwo nguwo ababyeyi baramubwiye ati: "Mwana, sigara ku rugo, tugiye ku isoko." Umwana arabahakanira, bafata inkoni. Babwira inkoni ati: "Wa nkoni we, wankubitiye Shusho ko Shusho yanze gusigara ku rugo?" Inkoni irabyanga. Bafata ikiziriko: "Wa kiziriko we, wanzishije inka, inka yanze kuzimya umuriro, umuriro wanze gutwika inkoni, inkoni yanze gukubita Shusho." Ikiziriko kiranga. Babwira imbeba: "Wa mbeba we, wankubuniye ikiziriko, ikiziriko cyanze kuzirika inka, inka yanze kunywa amazi, amazi yanze kuzimya umuriro, umuriro wanze gutwika inkoni, inkoni yanze gukubita Shusho." Ikiziriko kirabyanga. Babwira ihuku. Ihuku kubera umururumba igira, irasimbuka, igongana na cya kiziriko. Cya kiziriko kiriruka, kizirika inka, inka iriruka, inywa amazi, amazi aragenda azimya umuriro, wa muriro utwika inkoni, ya nkoni ikubita Shusho. Shusho yemera gusigara ku rugo. Sinjye wahera, hahera uwo mwana. Aimable, uraturezimye kabisa. Nta wundi mugani waba ufite? Ntabwo ndi kwibuka neza, mfite myinshi ariko ntabwo nawe ndi kubibuka. Nawe utekereza nkaza kubabwira. Ariko ngo ugira n'impano y'ibisakuzo cyane. Okay, muri mwebwe ninde wiyaminiye sha, ko mbona twabasanze ku kigo cyanyu? Nshimiyumukiza Aimable ngo ariyaminiya mu bisakuzo. Ninde muntu uyaminiya ngo babe basakuzanya? Uriyaminiya wowe? Wagerageza, Prince? Ngo niwe witwa Prince gusakuza. Icara hano nawe musakuzanye turebe. Okay, nk'uko mubizi ni umukino dukina, umwe abaza undi akamusubiza. Hanyuma tugiye kumva Prince, niwe ugiye kutubanziriza, we na Aimable. Twumve Prince, twagiye, ariko muze kugerageza kuvuga cyane. Sakwe sakwe. Soma. Ntabwo uteye tutabonye. Buto bwa so na nyoko. Sakwe sakwe. Soma. Dimbidore. Intore mu rwabya. Sakwe sakwe. Soma. Karaziguriza. Akabisha ku rugo. Sakwe sakwe. Soma. Magaza hano nyari Burundi. Vuga cyane, uvuze ngo? Imvura. Mpagaze hano nyari Burundi. Igisubizo ngo ni imvura. Okay, ngira ngo abanyeshuri bazakora ibizamini bisoza umwaka, tuba turimo turanabakopeza. Buriya ibisakuzo byanyu naho birangiriye? Twakomeza. Ehe, nta kibazo, twagiye. Sakwe sakwe. Soma. Amarushanwa ko kwambara. Prince, wagerageza ukavuga cyane, please? Sakwe sakwe. Soma. Amarushanwa ko kwambarira abakwe. Ikigori. Sakwe sakwe. Soma. Waburetse mama arusha nyoko kwambarira Abakwe. abakwe. Igisubizo ngo ni Ikigori. Ikigori. Aba bana ko badasanzwe ra! Sakwe sakwe. Soma. Gesabumera. Uvuze? Gesabumera. Ngesabumera. Umusatsi. Umusatsi, ubwo nicyo gisubizo? Eh. Okay, Prince, uracyafite ibindi cyangwa wananiwe? Ananiwe. Wananiwe, alright. Twagiye noneho Mabure, nawe ongera umubaze noneho ibisakuzo twumve ko Prince hari ikintu akurusha. Sakwe sakwe. Sama. Ndakibagiwe. Ngo iki? Ndakibagiwe. Igisubizo kikavuga ubujiji bwawe. Ay, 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 ay. Hano hari abanyeshuri bavandimwe barakomeye rwose. Aha twagiye nawe Prince, ufite ikindi? Okay, ongera ubaze, ongera noneho nawe. Byashize, ibisakuzo birashize. Okay, hari abandi hano bagize bazi gusakuza uyu mukino ku buryo twawukina rwose tugasusurutsa abantu? Ba bana bambwiye bajya mu gitaramo ni bande? Ni wowe mu gitaramo gusakuza? Ni wowe? Ngaho ngwino hano turebe. Okay, urabanza wibwire abagukurikiye cyangwa se abari kukureba. Witwa nde? Ntwari Blaise. Witwa Ntwari Breze. Ntwari Breze, wiga mu wa kangahe kandi ufite imyaka ingahe? Niga muri P5, mfite imyaka 13. Imyaka 13, ukaba uri P5. Oh wow, Breze, nizere ko wagize amanota meza. Eh. Okay, intego yawe ni iyihe Breze? Wumva wifuza kuzaba iki? Umusirikare. Wifuza kuzaba umusirikare? Eh. Wow, ukarwanira igihugu cyawe. Eh. Ndabikwifurije rwose, Imana izashyigikira indoto zawe. Hanyuma Breze, umbwiye yuko ngo ufite impano yo gusakuza kandi ujya no mu bitaramo ugataramira abantu usakuza. Sakuza uyu Nshimye Umukiza Aimable, abantu bakomeje kureba kuri kamera, tuze kumenya yuko ibintu muvuga ari ukuri. Sakwe sakwe. N'ababareba babimenye. Soma. Nkundira iki kunda amagufwa? Ngiki. Igare. Sakwe sakwe. Soma. Subiramo. Unkundira iki ko ndi amagufwa? Igisubizo ngo ni? Igare. Igare. Sakwe Wow. sakwe. Soma. Muri urusura ishyamba rirabubangamiye. Inzara y'umusore. Sakwe sakwe. Soma. Waburetse, vuga cyane Aimable, ngo ni inzara? Inzara y'umusore. Nkuruye isuri. Muri urusura ishyamba rirabubangamiye. Inzara y'umusore. Eh. Aha. Sakwe sakwe. Soma. Nyacyahi ntacyahirira inyana. Ngicyo. Umujugujugu mu ihene. Nyira? Nyacyahi ntacyahirira inyana. Nyiracyahi ntacyahirira inyana, umujugujugu Mu ihene. Mu ihene. Sakwe sakwe. Soma. Ngeze mu ishyamba rimwezi. Ibarizo. Sakwe sakwe. Soma. Nyirabakangaza ngo mutahe. Imbeho ku rugi. Sakwe sakwe. Soma. Ko twagendanye wambwiye iki? Igicucu cyawe. Sakwe sakwe. Soma. Imyumbati imishori. Ngicyo. Umutumba mu ihene. Sakwe sakwe. Soma. Umutuku mu gitebo. Ngicyo. Umuzungu mu modoka. Sakwe sakwe. Soma. Baburetse, uvuze ngo umutuku? Mu gitebo. Mu gitebo. Igisubizo ni? Umuzungu mu modoka. Umuzungu? Mu modoka. Umuzungu mu modoka. Aba bavandimwe, ibi bisakuzo ni ubwa mbere mbyumvise. Twagiye. Sakwe sakwe. Soma. Ngeze mu ishyamba ri mu mwezi nanone. Ngicyo. Sakwe sakwe. Kudashubije? Ibarizo. Ayaya, ubu wari uri kumusubirishamo ngo wumve ko yafashe ibisubizo, Eh. none usanze atarabifata. Eh. Sakwe sakwe. Soma. Fata k'iwanyu mfata kandi tujya guhiga kabuze mu Rwanda. Ngicyo. Amahembe y'imbwa. Sakwe sakwe. Subiramo. Fata akebo nanjye mfata kandi. Tujye guhiga ibyabuze. Tujye guhiga ibyabuze mu Rwanda. Yego. Ngo ni amahembe y'imbwa? Eh. Ay'urukwavu yo buriya ntiyabaho. Ntabwo yabaho nayo. Komeza, komeza. Sakwe sakwe. Minze mu gahinga nsarura mu gapfunsi. Minze mu gahinga nsarura mu gapfusi. Aha. Ngicyo. Umusatsi. Umusatsi? Eh. Umutwe ni agahinga, hanyuma twagiye, komeza. Sakwe sakwe. Soma. Nshinze umwe ndasakara. Icyobo. Sakwe sakwe. Soma. Umuzungu. Icyobo ni igiki Aimable? Icyobo ni igiki? Ntabwo nyizi tu. Hari umuntu uvuze ngo ni igihumyo. Igihumyo mwamukizi? Icyo mwita mu Cyongereza ngo ni mushroom, sibyo? Twagiye. Sakwe sakwe. Soma. Kuri muremure wasumba akabudesiye. Ngiki. Ipoto. Subiramo ngo kuri muremure. Wasumba akabudesiye. Umva ko twigenje bavandimwe. Hano abandi banyeshuri nk'uko nabibabwiye nabatunguye mbasanga ku ishuri umuhungu cyangwa se umusore uri kugenda w'umusore gato n'umwana ariko witwa Bureze ari kugenda atungura abantu mu bisakuzo bikomeye ku buryo na Nshimiye ubwe yibuze. Twagiye. Sakwe sakwe. Soma. Umuzungu mu bafana yubatse inzu itagira umuryango. Ngicyo. Igi. Subiramo. Umuzungu mafene Yubatse inzu itagira umuryango. yubatse inzu itagira umuryango. Igisubizo ngo ni Igi. Bantu mutegura ibizamini bya leta muzarebe Munyanza Tofile Official muzabona ibisakuzo bikomeye cyane. Twagiye. Sakwe sakwe. Soma. Ndarangenda nkirirwa ngenda. Imvura. Umugezi. Aha. Nshimiye wibuze. Sakwe sakwe. Soma. Ni agapira kagera i Roma. Ngicyo. Ukwezi. Sakwe sakwe. Soma. Mfite abana 12 wese ari mu cyumba cye. Ngicyo. Ikaze ya Fanta. Ese ni 12 cyangwa 24? 24. 24 so. Right. Aha. Twagiye. Sakwe sakwe. Soma. Magara ya hano nyari Burundi. Imvura. Sakwe sakwe. Mugongo mugari mekera abana. Uburiri. Sakwe sakwe. Soma. Mfite abana 12. Barara bahagaze bugacya bakaryama. Ngicyo. Imyugariro. Sakwe sakwe. Soma. Ni igiki? Ni igiki kirara ahantu hafunze ariko kigahora gitose. Ingurube. Ururimi. Sakwe sakwe. Soma. Kirara ahantu hafunze kigahora gitose. Gihora ahantu hafunze ariko gihora gitose. Sakwe sakwe. Ayayayaya. Tangira nyogokuru atagwa mu mugezi. Ngicyo. Umucaca. Sakwe sakwe. Soma. Mfite inkangi uwiciyeho wese agenda ashitaguraho. Intoryi. Sakwe sakwe. Soma. Igifaransa kirakamye Bureze. Ariko ndabyibuka. Urabyibuka? Okay. Abari bakurikiye Munyanza Tofile Official ndumva twaba dusubikiye hano ikiganiro twari dufitanye n'abanyeshuri. Ibiganiro nk'uko twabibabwiye ni akagaruka. Uyu yitwa Nshimiye nk'uko muri kumureba, hanyuma uyu nawe akitwa Ntwari Bureze, kandi Ntwari Bureze atubwiye ko ajya no gutaramira abantu mu bisakuzo. Bureze, waba uzi no guca imigani? Umugani ariko ubu akanya sindawibuka, nazawibuka ikindi gihe nkaho babwira. Okay. Hanyuma ubwo uraza kuturebera n'umugani, ubutaha tuzaguha abakiriya bacu cyangwa se abakunzi bawe ubacira umugani kugira ngo rwose uzagutumira azagutumira avuga ati uyu mwana azaza kudutaramira. Yego? Sawa. Ndumva mwapopera mugasezera abari babakurikiye. Bye bye. Nshimiye nawe basezere. Bye bye. Murakoze cyane. Hanyuma imigani, ibisakuzo n'ibiganiro by'abana bitandukanye nakagaruka kuri Munyanza Tofile Official. Ciao ciao.